Urarikira vuba tujye kugura. Nitondesha, ndajya. Uragana inkweto se? Ndazivana. Imyenda yanjye nyishe batayibasha. Siko ari byo. Ndawiyihisha we. Natwe umeze ko hano haba abantu. Iyawe sinakubara barayibona. Iyanjye irahishe. Jya mu mazi, banzamo. Nawe banzamo. Oya, banzamo, banzamo. Nzakuriza, banzamo nawe. Vayo nkwereke, turahita tujyamo. Urabanzamo, ntubanzamo? Ntabwo banzamo. Banzamo ureke Ntabwo gucika. banzamo. Wahita guseka. Urayanywa, urayanywa, urayanywa we. Muzamuke muze hano, muzamuke muze hano, muzamuke muze hano, muzamuke muze hano, muzamukire hano, muze hano, muzamuke muze hano. Ni ukubera iki muri kwidumba no mazi asa gutya? Nari naje muri pisine, ntabwo ari mu kwawe. Mwari mwaje muri pisine isaha muyobe ari mu gishanga cya Kopfurura. Ishyamba se ni icyawe? Ni icyawe wa Aha muntu. nzi ko habamo imisunzu. Gasundwagurike, wowe uri umusundwa. Asiko dore nguyu, do nguyu mu gatuza, nguyu he, nguyu mu ga reka ngugukurireho. Umva kado, kwiduma amanga ntabwo byemeye mu manga muri iki gishanga. Ntukanyite kadogo, nawe uriwe. Ni Uri kado. Ntabwo uri umugabo. Ni kado. Uri kadogo. Yego, ngamugende mufate imyenda yanyu muva muri iki gishanga. Uri igifu. Ni igiti sha, muhagarare aho ngaho, mufate imyenda muhitamo muva muri kino gishanga vuba. Mwana we, si ba bakozi banje bakora neza, ndabona inyoni zitaraburiye da. Ni ukuri pe, ubu muri iriya minsi mu cyumweru gitaha wese ndaza kumwishyura amafaranga ye, nzaje gusarura amafaranga, nta muntu undi mideni rwose, niko bimeze. Ndaza kubahemba muri iki cyumweru, nzaje gusarura nta muntu undi mideni n'umwe ubaho, ntawe, ku buryo nta muntu nzamva rwose bakoze neza, ahubwo sibo nzabura motonera. Wese Karongoro! Umeze bite se mwana? Umeze bite musa? Ni sawa mwana. Bimeze bite se ma? Ni sawa mwa. Ntese iyi miceri yawe yareze man? Ah, mwana, umuceri wanjye umeze neza, ahubwo nandi kubona kiriya gitanda cyawe kimeze neza. Umva kiraryoshye noneho njyewe. Mm. Umva igitanda cyanjye, abakozi banjye, nta nubwo ngewe inyoni zawuriye rwose, umva nzasarura amatoni n'amatoni. Burya nzabura motone 5 ra? Oya se. Nizo. Ubushize si wakuyemo ebyiri ra? Reka umenye ngo ubu twahinze neza, noneho tugira n'abarinzi beza, inyoni ntozaburiye cyane. Cyokora baduhaye n'udufumbire, badukoreye umuti. Cyane rwose, ahubwo reka ngire njye kuba ndakuramo imyanda. Niko bimeze rwose. Ahubwo nanjye nari ndimo nkomeza hano ruguru, nuko mbonye wicaye nkavuga nti kari kuhasuhuza Sekarongoro. Ubu nanjye nari ndimo kwikomerezamo gutya, ngiye kureba wa mushuti wanjye. Ngiye kumureba. Ahubwo reka ngende nasanga ncitse. Nanjye reka nje kubagara. Muceri wanje ngo ubagareshe mana, aho nzayarira ntawe uzahamenya, yewe ntazagira usaba rwose. Waje kwaka amansira ntiwayimpa ubu ko nd'imideni byinshi. Makuru wa Cyondo. Cyondo ni wo kanya ku baraperi. Uyu munsi. Nimba bose azaduhemba neza. Ubwo nkubwire Soni, wowe hari ibintu bizarya, reba nka bariya batipe ba mafu barimo baratwoherereza inyoni, urabona ibintu biravamo. Kandi reba sha, inyana zimbuze uko ziri gutera amabenga isenda gutera we, muhave sha, muhave mudatera umuntu. Ikibi cyawe nawe ufunga umutwe rega. Yana ziba karara ugenda ukirirwa ugenda wambeshu. Fu, iyo tubyihorere, njye sinshaka guhangana nawe kuko nkututse. Warinze inyoni ukareka kunywa. Karinda inkarishya agahambirwa. Umva amakuru rero nkubwire. Karame Fabrice. Ntabwo uzi ibyabaye. Uzi agaporote gatete, noneho wakinwe, noneho ubundi karagenda kakazunguza nyashi, noneho Kandi rero wumve bikamurotera. Barafina ikintu nkwangira, wabanza ugakora akazi kakuzana ibyo bigambo urambwira. Ariko uzi ko ari byo. Uzi ko inyoni zatubanye nyinshi wacyo. Kanze ndutere sha munyashira. Aka kanya hari umunyarwanda, none ubaye umushinwa. Uno ngirisha. Ibyo uri kumva ntabwo mbizi rwose, ntabwo nize igishinwa, ariko Kimira sha. wasanga urambwira ngo ndinde umuceri. Unyashisha. Genda hariya. Sha shora sha hunyashira. Wasanga kimbwiye ngo mpinde umuceri. Asha, ubugabo bureshya ni nabi gace umusego Elias nibwo bukunze kwiyemera. Mwawe urafata inyoni ukazishyira mu muceri wacu utekereza. Ziba wacyondo. Ntabwo mfite kuvugana mu Ntukajye utuka uyu mwana, ujya kubwira ni Reba, ariko n'ubu bukabutura bumeze n'ubwandurura. Ubu se ngiye kumbwira ibishinwa nari mbizebeye ko nzi ikinyarwanda, kuki? Dore uko kimeze n'agasura kameze n'ak'ingagi. Zibwaho. Dore uko kimeze. Umva mbabwire, inyoni zose ziri kuza nimwe muri kuzitwoherera. Tuzizana ko ni twebwe twaremye inyoni. Asa musama musega musama rutsanga urusoro wese. Zibaho, zibaho. Ukureshya kuri urwo rusoro. Zibaho. Mafuri we. Ese ubundi kuki Mafu. wavutse ungana utya, wavutse Mafu. uresha iki? Hanyuma sobanura imvura. Wakwinjije n'ibiki umuntu Mafuri uresha? kanya. Amabyibuhanura imvura. Ubundi none reka tuzikiriramo icyo ngicyo none. Eh, tuzishyiremo. N'uburyo turi ibikombe twabimotereje wa kintu mujyemo. Imishanga imiceri y'iki gihe ndabona isigaye isa neza. Ariko iki gihe hashobora kuba hari umusaruro, tuzabona inyungu nyinshi muri koperative. Ariko iki gihe abahinzi bazeza neza cyane, imvura yaraguye, imiceri ireze. Hano kwa Karongoro ukuntu hameze neza, uyu mugabo asigaye afite umuceri mwiza byahatari. Ariko ndabona yicaye na hariya, akagenda muvugishe numva uko ambwira. Ah, Karongo. Eh, kamera wabona boss araje, ngiye kubona amafaranga we, ye baba we. Ah, ukeneye amafaranga se? Eh, cyane, niko bimeze. Ahubwo uri kubona ko umuceri umeze neza. Ndabona nta ribi, mwahinze neza, ifumbire twabahaye mwashyizemo neza. Cyane rwose. We nimba ukeneye amafaranga, ugomba kuzara kuri koperative nyine ukaka inguzanyo tukayiguhereza. Baba we. Irayemerewe rwose. Bakayibwa impanuka ihiye we. Harabura nk'iminsi 5 yonyine, ubundi Ubundi mugahita tugasarura, baba we. Eh, Za umva. Ariko iki gihe sinzi aho gusa yariye. Komera, boss yaje. Boss yahageze, yahageze. Aho bimeze bite gacya? Umeze ute, boss wacu? Ameze neza. Boss, ndekura mubona ukuntu aba aryoshye. Ah, ni fresh man. Sha, ndakubona uri ku cyangwe. Wayobora muri iki gishanga wowe ntugira. Sha, Bisa neza koko. Birakubereye Nawe kabisa. reba, imiceri ireze, koperative nayo imajije gutera imbere. Gusa Eh, mugire mutunagiremo akantu ariko. Agafaranga. Izi nzara turiho Murashaka muri iki iyi se ubundi? Mbega dushaka Byo kongera. kurya birahari hariya kuri nuza ku Hariya kuri biro. Ku biro hariya hari imiceri, hari akawunga, icyo mushaka mbese mugomba kukibonera igihe. Okay, sasa rero. N'amafaranga muyakeneye, urabona ko umuceri weze, mugomba kuza mukaka inguzanyo mukaba mwayibona, nawe mukiteza imbere. Yumva ko ubuze akantu k'ubwenge se. Uvuze neza we. Ibyo nibyo tuba dukeneye. Nibyo. Iki gishanga uriya wakoragamo yari yaratudindije, nawe weho uratumenya. Oya, ngomba kumenya abahinzi rega muba mwanavunitse. Umuntu agomba kumenya ko abahinzi bavunitse, mwashyizemo abakozi banyu kugira ngo imiceri yanyu yere neza, mwashyizemo imbaraga nyinshi mbega. Niyo mpamvu mugomba namwe kwitwa kubitaho kugira ngo mugire imbaraga namwe zo gukomeza gukorera imiryango yanyu mbega. Ni ukuri rwose, nibyo pe. Bose nta cyiza nko gukorana n'umuntu nkawe. Turabigushimiye, Imana iguhe umugisha. Cyane. Umva, turagushimiye cyane. Mwebwe ejo muzaze hariya ku biro mwiyandikishe, ubundi babahereze. Icyo mushaka mbere kirahari cyose muzaza. N'ibibazo nari mfite umva birakemutse ubu ngubu. Ntugire ibibazo, umuceri weze. Ahubwo bose urakoze cyane rwose. Umva. Ibintu tubwiye Inkoko tugiye niyo ngoma. kubikurikirana. Inkoko niyo ngoma. Ni mu gitondo rwose, ntareba, urakoze Bano cyane. bantu mwashyizemo barinda imiceri bagomba kubona amafaranga mu kazi Niko bimeze pe. k'imiceri yeza. Mugomba kubona amafaranga yo kubishyura. Ahubwo bose dutambikane tuvugane akantu, dusigaye Sekarongoro ari mu muceri. Nawe reka tube twikoresheje. Reka nsigare ndikuza ndazirinda shiye genda fashiye.